Bavandimwe ubutumwa abepiskopi bacu batugeneye kuri uyu munsi twizihizaho kuzirikana ubutumwa barayiki bafite muri kiliziya butangira bugira buti bakristo bavandimwe kuri iki cyumweru cya 13 mu byumweru bisanzwe by'umwaka wa liturujia se turahimbaza umunsi mukuru wo kuzirikana ubutumwa barayiki bafite muri kiliziya. Insanganyamatsiko yawo ikabigira iti tugendere hamwe twunze ubumwe muri Kristo. Tukaba twarahisemo duhereye kuri iki gihe cya sinodi turimo. Iyi sinodi yatangijwe ku mugaragaro muri kiliziya y'isi yose na nyir'ubutungane Papa Francisco mu kwakira 2021 tukazayisoza nanone mu kwakira 2023. Sinodi ni ijambo ry'ikigereki risobanura kugendera hamwe no gukorera hamwe nk'abagize umuryango w'abana b'Imana koko. Sinodi ni urugendo rukorwa n'abafite icyerekezo kimwe n'intego imwe ari by'ubutungane bw'abana b'Imana bose. Nyir'ubutungane Papa Francisco yahaye sinodi insanganyamatsiko igira iti ubumwe, ubufatanye, ubutumwa. Bityo rero ni umwanya twahawe wo kureba uko duhagaze mu buzima bwacu no muri kiliziya yose muri rusange. Sinodi ni urubuga ruhurirwamo n'inzego zose z'abakristo kugira ngo barebere hamwe ibibazo biremereye kiliziya mu gihe bagezemo. Izo nzego ni inama z'abakristo b'ingeri zose muri diocese no muri paruwasi, ni inama z'abapadiri, iz'abihaye Imana, iz'imiryango ya Gisiyo Gatolika n'amakoraniro y'abasenga n'iz'imiryango remezo. Uyu munsi w'abarayiki twizihiza buri mwaka wahuriranye n'umunsi mukuru w'abahowe Imana b'i Buganda. Urugero rw'abavandimwe 7 n'umubyeyi wabo twumvise mu isomo rya mbere ruratwumvisha neza akamaro ko kugira ukwemera guhamye. Ukwemera gukomeye kuriya mubyeyi kwatumye atoza abana be kumvira Imana kuruta byose, bigeza naho bemera guhara ubuzima bwabo aho gukora ibinyuranye n'ukwemera kwabo. Urugero rwiza nkuru twongera kurubona kandi mu kwemera kw'abari abavandimwe bahowe Imana mu gihugu cya Uganda barimo Mutagatifu Karoli Rwanga twizihiza uyu munsi na bagenzi be. Bemeye guhangana n'ububabare kugeza ku rupfu aho kwihakana Yezu Kristo. Ubuhamya bwabo natwe butubera urugero cyane cyane muri iki gihe cya sinodi turimo. Nubwo ingorane zitabura mu buzima bwacu bwa buri munsi ndetse rimwe na rimwe zikaba ari simusiga, isomo rya kabiri riratwumvisha kurangamiye Yezu Kristo azisohokamo gitwari kuko icyo gihe abishobozwa na Kristo umutera imbaraga. Koko rero nta kintu na kimwe kizashobora kudutandukanya n'urukundo Imana idukunda muri Kristo Yezu umwami wacu. Nk'uko zahabu inyura mu muriro kugira ngo iyungururwe, ni nako kwemera kwacu kunyura mu bigeragezo kugira ngo dukomere. Ni nabyo ivanjiri twumvise yatwibukije aho yagize iti imbuto n'ingano
iyo itaguye mu gitaka ngo ihugute ikomeza kuba yonyine, naho iyo ihuguse yera imbuto nyinshi. Abakristu cyane cyane abayobora abandi bahamagarirwa gukomera mu kwemera kwabo no gutoza abandi. Tugendere hamwe twunze ubumwe muri Kristo. Iyi nsanganyamatsiko iradufasha kumva neza urugendo rwa sinodi turimo. Kunga ubumwe ni umurage w'urukundo n'ubumwe bw'ubutatu butagatifu. Kristo niwe utwunga na Data akaduhuriza hamwe muri Roho Mutagatifu, tumurikiwe n'ijambo ry'Imana n'inyigisho za Kiliziya, tukarema umuryango umwe wagenerwa murage. Koko rero nubwo duturuka mu mahanga no mu moko y'abantu atandukanye, Imana niyo iduhuriza mu bumwe bw'ukwemera kumwe. Tukaba dusabwa kuzirikana ku buryo bwihariye uko tugomba gukomeza gukumira ibintu byose byashobora kudutandukanya, tugaharanira ibiduhuza kandi bidufitiye akamaro, aho guta igihe mu bidutanya kandi nabyo bidafashije. Kiliziya rero ibereyeho kwamamaza inkuru nziza y'urukundo Imana ikunda abantu bose. Uru rugendo rwa sinode turimo rero ruzafasha Kiliziya kurushaho kwigisha iyi nkuru nziza no guhamya urukundo rw'Imana mu bantu, cyane cyane kugerageza gusanga abari kure ya Kiliziya, ab'intamenyekano batuye mu bice bititayeho n'abataramenya Imana n'umukiro wayo. Imana iyobora imitima yacu kugira ngo urumuri rw'ivanjiri rushobore kugera kuri benshi ndetse no kuri bose. Kristo niwe bumwe bwacu. Igitambo cya Kristo cyaduhurije mu bumwe bw'abana b'Imana, kubera ko twunga ubumwe n'uwo duhabwa. Niwe wagize ati, urya umubiri wanjye akanywa amaraso yanjye, angumamo nanjye nkamubamo. Kunga ubumwe na Yezu kandi twese tugasangira Ukaristiya imwe, natwe biduha kunga ubumwe hagati yacu, kuko turi ingingo nzima z'umubiri we. Kubera uwo mugati umwe duhabwa, nubwo tuba turi benshi tugize umubiri umwe, kuko twese nyine duhujwe n'umugati umwe. Mu isengesho rikuru ry'Ukaristiya rya gatatu, iyo umusaseridoti atura igitambo cy'Ukaristiya, hari aho agira ati, niduhemburwa n'umubiri n'amaraso by'umwana wawe, bikadusenderezamo Roho we Mutagatifu, uduhe guhinduka umubiri umwe n'umutima umwe muri Kristo. Bakristo bavandimwe, ubumwe n'ubufatanye twifuza ni bwa bundi bugaragarira mu bikorwa bifatika bya Kiliziya. Aha twavuga nko guturira hamwe igitambo cy'Ukaristiya, guhabwa amasakaramentu, gukora ibikorwa by'urukundo, kwitabira inama z'Abakristo zitandukanye, iz'imiryango remezo, iz'imiryango ya Kiliziya Gatolika, inama z'urubyiruko, amakoraniro y'abasenga n'izindi. By'umwihariko ariko tuzabugeraho duhuriza hamwe mu isengesho. Ubumwe Kristo atwifuriza ni ubuhe? Ubumwe Kristo atwifuriza tubusanga mu Ivanjiri ya Yohani umutwe wa 17 umurongo wa 21 kugeza kwa 23, aho agira ati, nk'uko wowe dawe uri muri jye nanjye nkaba muri wowe, ndashaka ko bunga ubumwe muri twe, kugira ngo isi yemere ko ari wowe wantumye, kandi ikuzo wampaye nanjye nararibahaye, kugira ngo babe umwe nk'uko natwe turi umwe, mbe muri bo nawe ube muri njye, kugira ngo bagere ku bumwe bushyitse,
maze isi imenye ko wantumye kandi ko wabakunze nk'uko wankunze. Ese twavuga ko ubwo bumwe Kristo atwifuriza buhari koko? Muri iki gihe umuco mubi wo kuba nyamwigendaho no kumva utakwishingira ibibazo by'abo musangiye umuryango, kwanga gusangira uduke ufite, bigenda byica ubumwe n'ubusabane bikwiye kuranga abakristo. Nyamara kenshi byagiye bigaragara ko nk'umuryango w'abana b'Imana dusangiye gupfa no gukira. Ntabwo rero abantu bakwiye kuba banyamwigendaho, ahubwo dukwiye gushyira imbere ubufatanye no gushakira hamwe ibisubizo by'ibibazo dufite. Ibyo bigasaba rero kunga ubumwe no kujya inama. Muri iki gihe kandi hari n'ibibazo usanga bibangamiye ubwo bumwe. Twavuga nka COVID-19 n'ingaruka zayo. Koko rero muri ibi bihe hari abakristo bagize intege nkeya, hari ababaye banyamwigendaho, abasigaye barangwa n'umuco mubi w'ubunebwe wo kumvira misa kuri radiyo na televiziyo, ndetse n'ubu twemerewe kujya mu kiliziya ugasanga barabikomeje. Hari n'abakristo basigaye bajya gusengera mu buvumo, mu misozi, abirukira mu madini y'inzaduka no mu bapfumu. Hari abibagiwe ko icyumweru ari umunsi wa Nyagasani, umunsi wo gusingiza Imana, ugasanga aho kujya gusenga ahubwo bakorera imirimo yabo, bikorera imirimo yabo isanzwe nko guhinga, kubaka no kuhashyira izindi gahunda zirimo ubukwe, inama n'ibindi. Nyamara nubwo abakristo bahungabanye kubera icyo cyorezo cyageze n'aho giheza abantu mu ngo, kigatuma za kiliziya zifungwa, ariko kandi byatubereye n'umwanya wo kumenya aho duhagaze mu bukristo bwacu. Hari abagaragaje ukwemera gukomeye, aho abakristo bamwe bongeye gutahura akamaro gakomeye ka kiliziya nto yo mu rugo. Uretse gusengera hamwe mu ngo, hari n'abakristo bagaragaje ishyaka bafitiye kiliziya, baba hafi ya za paruwase zabo n'abapadiri babo, bakamenya ibikenewe kandi bakabishakira ibisubizo. Hari n'abaranzwe n'ibikorwa bitandukanye by'urukundo birimo kugoboka abafite ibibazo bitandukanye. Abo bose turabashimira ubufatanye, ubwitange n'urukundo bagaragaje. Icyo twafata nk'umwanzuro muri iki gihe cya sinodi, turahamagarira abakristu b'abarayiki kumva ko bafite ubutumwa bwo gusanga bagenzi babo no kubafasha mu bibazo birebana n'imyemerere yabo. Ibyo badasobanukiwemo bakegera abasaseredoti babo bakabagisha inama. Ahangaha ariko tukanasaba n'abasaseredoti kumva ko nabo bafite inshingano zo kwegera abakristu bakabasanga aho bari. Muri uru rugendo rwa sinodi turimo, tuzabona umwanya wo kwicara hamwe mu matsinda mato anyuranye mu ngo iwacu, mu miryango remezo, mu masantrari, mu nama nkuru ya paruwasi, mu miryango ya Gisiyo Gatolika, mu matsinda y'abasenga, mu ngo z'abihayimana, mu mashuri n'ahandi hose duhurira mu butumwa. Tumurikiwe n'ijambo ry'Imana kandi dushyigikiwe n'imbaraga za Roho Mutagatifu, tuzarebera hamwe inshingano z'uwabatijwe wese mu kubaka kiliziya, ibibazo duhura nabyo, maze dufate n'ingamba zadufasha kwivugurura mu kugendera hamwe nk'abagize umubiri umwe wa Kristo.
koko rero ibi bihe turimo bidusaba kugaragaza ishyaka n'urukundo dufitiye kiliziya. Turashimira abakristu bakomeje gufatana urunana bakaba hafi y'abasaserdoti babo, hafi ya kiliziya yabo, bakayifasha mu buryo butandukanye. Turashishikariza n'abandi bose kwitanga, buri wese akurikije ubushobozi bwe, kugira ngo inkuru nziza Yezu Kristu ikomeze kwigishwa, ihumuriza abantu, bumve ko nta gikwiye kudutera ubwoba kuko turi kumwe na Kristu. Nibyo bizerekana ko twageze koko kuri bwa bumwe n'ubufatanye twifuza. Iyi sinodi rero izatubere umwanya mwiza wo kuzirikana no kungurana ibitekerezo, kugira ngo tuzagere ku mwanzuro n'ingamba bishimishije. Bizadufasha kurushaho kunga ubumwe no gufatanya mu mirimo wo kwamamaza ivanjiri, kandi tuzarusheho no kuvugurura imiyoborere yose y'ubutumwa bwa kiliziya, kugira ngo ibikorwa byose by'ikenurabushyo bishobore kwera imbuto n'ubutungane. Mbese nk'uko Yezu yabisabye, buri wese aharanire kuba intungane nk'uko Data wo mu ijuru ari intungane. Barayiki, turabibutsa ko mufite umwanya udasimburwa muri kiliziya. Murasabwa kuba abahamya mu mvugo no mu ngiro b'urukundo rw'Imana rwigaragarije muri Yezu Kristu umwami wacu. Bikira Mariya, umwamikazi wa Kibeho, watugaragarije ko iteka turi hafi ndetse akanatuburira, nadufashe muri urugendo rwa sinodi turimo, maze tuzagere ku myanzuro n'ingamba bishimishije. Mwese Imana ibahe umugisha. Ubutumwa bwashyizweho umukono na Musenyeri Sereveriyani Nzakamwita, umuyobozi wa Diyoseze Gatolika ya Byumba, akaba na perezida wa komisiyo y'abepiskopi ishinzwe ubutumwa bw'abarayiki. Mwabyumvise, turabashimiye. Icyakora nta